Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Mukiza Willy Maurice, nkaba ndi umwana wa kabiri wa General Major Ntahunguka Pacifique. Mfite mukuru wanjye, nkagira na mushiki wanjye nkurikira. Maurice akomeza. Turi abana batatu ba General Major Ntahunguka Pacifique, abarizwa mu mashyamba ya Congo, mu mitwe y'iterabwoba igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Murakoze, tuve muri iki cyumba, noneho twerekeze kuri Intare Arena, ari abajene nabo baduha ibitekerezo byabo. Mwafata ijambo, turabakurikiye. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba muduhaye uyu mwanya kuri site y'Intare Arena. Njye ngiye kuyobora ibiganiro muri aka kanya, nitwa Iradukunda Josiane, ndi umwe mu rubyiruko ruteraniye ahangaha. Tukaba tugiye kugaragaza ibibazo ndetse n'ibitekerezo byagaragaye muri ikiganiro. Kuri iyi site hateraniye urubyiruko rugera ku 300,000, hari barimo mu byiciro bitandukanye, harimo urubyiruko rwaturutse mu turere twose tugize igihugu cyacu, hari kandi urubyiruko rwavuye mu itorero Urungano, muri rwo hakaba harimo urubyiruko rwavuye hanze y'igihugu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'urubyiruko turi hano turabashimira cyane amahirwe mwaduhaye kugira ngo tugaragaze ibitekerezo mu kubaka u Rwanda rwacu. Twakomeza dusaba abafite mikrofoni kugira ngo badufashe, ufite igitekerezo ndetse n'ikibazo yamanika ikiganza, hanyuma agatanga igitekerezo cye akagerageza kurasa. Mwagira vuba, murase ku ntego, ni ibibazo bitatu cyangwa ibitekerezo bitatu. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twahera kuri uru ruhande. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Mukiza Willy Maurice, nkaba ndi umwana wa kabiri wa General Major Ntahunguka Pacifique. Mfite mukuru wanjye, nkagira na mushiki wanjye nkurikira. Maurice akomeza. Turi abana batatu ba General Major Ntahunguka Pacifique, abarizwa mu mashyamba ya Congo, mu mitwe y'iterabwoba igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyatumye mfata ijambo ni ugushima, ntanga n'ubuhamya ndetse ngira n'inama urubyiruko bagenzi banjye, nubwo bwose data ari hakurya mu mashyamba, ntago mwadutereranye. Igihugu cyatwitayeho, cyaratwigishije, dukora neza nk'abandi banyarwanda bose, dufite umutekano, nawe ugira icyo tubaza, nawe uturenganya, mbese mwatwitayeho nk'uko mwitaye ku banyarwanda bose. Mu mashuri twarize, mukuru wanjye ndetse yize kaminuza arihirwa n'igihugu, arangiza akomereza mu Bushinwa, niho ari gukorera masters. Nta cyangombwa yigeze yimwa, nta n'uwamubajije ngo ugiye, mbese murumva ko twari tumeze nk'abandi banyarwanda bose, hatitawe ko turi abana ba Ntahunguka Pacifique. Mushiki wanjye nawe yiga university muri Ghana, niho ari kwiga farumasi. Nanjye ndangije muri kaminuza y'u Rwanda, College of Science and Technology, Nyarugenge,
faculty ni civil engineering. Na graduate nzuno mwaka. Ubu ngubu ndu mwenjenyeri mbikesha igihugu cyamaye umutekano kititaye kuwo ndiwe. Twe mu rugo hari igihe tuganira tukumva bidashoboka. Kumva bidashoboka ko dushobora kuba dufatwa kimwe nk'abandi kandi muzee wacu ari umwe mu batakifuriza gutera imbere. Nsoza ndagira ngo ngira inama urubyiruko bagenzi banjye, ngira ngo ejo mwabonye uburyo ki urubyiruko rwihangiye imirimo, ba rwiyemezamirimo b'urubyiruko bahembwe. Dufite igihugu kidukunda kidushyigikiye, natwe rero niduprofite ayo mahirwe. Mwirinde abantu bajya mu matwi, mu bima matwi bafite umugambi wo gutuma mwanga igihugu cyanyu. Je ntabwo nakwiyumvisha uburyo ki ushobora guta no mahirwe ukajoininga iyo mitwe, buracya wirukanka, wagira ngo uraryamye ukirukanka. Intego yawe nta shinge na rugero ifite, ariyo gusenya gusa. Iyo nama ndayibagiriye, muze twese dufatanye dushyire hamwe twihutisha iterambere ry'igihugu cyacu. Vision 2050 ivugwa nonaha, ni twebwe tugomba kuyiharanira, ni twe rubyiruko tugomba kuyiharanira. Sinasoza ntagira inama abanyarwanda bose, aho bari bose hose mu mashyamba cyangwa se no hanze y'igihugu, harimo na data, ko mbagira inama yuko bashyira intwaro hasi bakaza tugafatanya kubaka igihugu mu Rwanda n'umutekano, amahoro ni yose, iterambere turakataje. Ubundi simba numva uburyo bakwingingira amahirwe ukayanga. Nje ari njye uriyo nakagombye kuba ari njye ubisaba, ariko ubu ni ubuhamya ndi kubaha, ni ubuhamya ndi kubaha. Sinzi ko nabona n'uburyo nshima, ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika mwarakoze cyane, kandi natwe nk'abana ba Nahunguka Pacifique twiteguye kugikorera mu buryo ubwo ari bwo bwose. Murakoze. Murakoze Maurice. Arakoze cyane. Twakomeza muri ruriya ruhande, ufite igitekerezo yaza mu kiganza. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Eugene Mukeshimana, aba naturutse mu karere ka Bugesera. Nkaba mbashimira ko mwadutumiye muri iyi nama y'umushyikirano, ndetse nkaba nashimira kubw'uyu umwanya muduhaye. Ntangira nabashimira kubw'imbaraga Leta y'u Rwanda iri gushyira cyane cyane mu guteza imbere Made in Rwanda, aho navuga nk'amasezerano u Rwanda rwagiranye na Alibaba, ndetse no kuba ubu ngubu Rwanda ijya muri About 26 Destinations. Ni ibintu bidufasha nkatwe urubyiruko ruri muri business ariko tukiri hasi, kuba natwe twagira uburyo twaccessinga international markets. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tumaze kubona ayo mahirwe, njye na bagenzi banjye batatu twatangije kampani ikora ubuhinzi, njye nize electronic na telecommunication muri kaminuza. Twagiye mu buhinzi kugira ngo tube twakoresha technology ndetse n'ubumenyi twize muri kaminuza, kugira ngo tube twakongera quality and quantity y'umusaruro wacu. Twatangiye ubuhinzi mu kwa gatandatu k'umwaka ushize, dutangira gusarura mu kwa kabiri k'uyu mwaka. Peak harvest yacu yari hagati ya toni n'igice ndetse na toni ebyiri z'urusenda ku cyumweru. Mu kwezi kwa munani tukaba twaratangiye gukora processing, ndetse mu kwa karindwi tugira amahirwe tubona umukiriya muri Europe, aho twohereza umusaruro wacu direct. Ariko navuga ko
haracyari imbogamizi nyinshi nk'abarwiyemezamirimo bato tugihura nazo, akaba ariyo mpamvu nari mpagurutse kugira ngo nzibasangize nyakubahwa, kugira ngo natwe mu myaka 50 nk'uko CORDB yabivuze tuzaba dufite amakampani nk'aya Keza. Change ya mbere duhura nayo iri muri research and development, aho usanga imbuto kuri local market zirahenze cyane bitewe n'uko inyinshi ziboneka zikurwa hanze. Ntanze nk'urugero, imbuto za piripiri umuntu ahenga kuri hektari za hybrid zigura 1900. Indi variete yitwa Bud Aichiri 1 kilogram igura 3.5 million. Ibyo ni ibiciro bikiri kutugora cyane nk'abahinzi, tukaba twumva mu Rwanda habonetse Research and Development Center itunganya imbuto ikazikorera mu Rwanda. Nk'abahinzi byadufasha kuzibona mu buryo bworoshye, mu buryo buciriritse, ndetse bikaba byanazamura umusaruro mbumbe w'igihugu, kuko nk'uko mubizi ubuhinzi buri mu biteza mu bikontributinga cyane muri GDP y'igihugu. Ikindi kibazo cya kabiri kiza muri storage facilities, cyane cyane iyo dusaruye umusaruro wacu kenshi hari ibihombo duhura nabyo bitewe n'uko umusaruro ugera hanze ariko ukagerayo wangiritse. Nanze nk'urugero, mu kwa karindwi kampani yacu yahombye 800,000 bitewe n'uko umusaruro tworeje hanze toni yageze yamaze kwangirika, bituma domba ayo mafaranga yose. Navuga ko n'ubungubu izo mvune twatewe n'icyo gihombo n'ubu ntiturazikira, turacyari kuzigenderaho. Rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkaba nabasaba ko mwadufasha nk'uko mu Bugesera mugiye kutuzanira ikibuga cy'indege, rwose mukaba mwaduha na storage facility yazadufasha nk'abahinzi kugira ngo tujye tubona aho tubika umusaruro wacu nyuma yo kuwusarura. Arakoze Jeanne, mwaha undi.